kubwira Irina inspiration yavuye Irina yari yakwanze inspiration yavuye ko yavuye aho uko nabanaga na Irina Irina rumukunzi wawe rumukunzi wanje Well, kanongere nkwakire kandi ngo hikaze nje nitwa Yemi of course. Hanyuma mbere yuko dutangira ikintu cyari cyo cyose reka nkwibutse iki ngi kiguma mu rugo kuko niyo gahunda nshyashyigezweho yo kwirinda ikwirakwira rya coronavirus. Kuguma mu rugo ni kimwe ako nanone karabe kenshi amazi meza ndetse n'isabune. Uyu munsi rero uraza kumbaza ngo natumiye nde cyangwa se nasuye nde. Kubera ko njya mbatumira kenshi bakaza uyu munsi ni nje urimo urabasanga aho bari bitewe nuko hari muri gahunda zo kuguma mu rugo. Uyu munsi nasuye n'umusaza umuziki n'umusaza w'umuhanga mu bintu bijyanye n'ubuhanzi n'umunyabugeni akaba n'umuhanzi Bushayija Pascal benshi baramuzi mu myaka iri imbere ishize benshi baramuzi mu bishushanyo bitandukanye yagiye akora cyangwa se ibihangano bitandukanye yagiye akora ndetse uyu munsi yemeje kugaruka mu muziki ari nayo mpamvu nashatse kugira ngo tuganire tubwire uko byagenze kugira ngo yagarutse mu muziki muzereka twaki murakoze cyane kunyakira umeze neza nimeze neza Ni njya coronavirus wewe byasanze gahunda yo kwigumira mu rugo n'ubundi banza nta kigi gutwara. Ubu ni nari menyerewe n'ubundi kwibera mu rugo kuko nakazi kose ngakorera hanga mu rugo. Bise activities zanjye zose zikorera hano mu rugo. Iyo nshatse no gute iyo nabaga ashaka gutembera kugira ngo nanure amaguru cyakorwaga nimugoroba. Reka sinze guhita ninja mu kiganiro direct ahubwo mere nkubariza abantu batazi Bushayija Pascal ubundi ni ninde tuganize ku musaza Bushayija Pascal Bushayija Pascal ni umugabo mfite ndakuze mfite imyaka mirongo itandatu n'itatu nkaba mu buzima bwanjye nkaba ndi umuhanzi fatanye ubuhanzi bubiri kabandi umuhanzi w'umunyabugeni kabandi umuhanzi w'umunyamuziki iyo byose bifatanya niko kazi kanjye ka buri gihe ariko ibyo nashyizemo imbaraga cyane ni ubugeni abantu ntabwo bamenyere ubundi mu muziki abantu bazi bamenyere ku muziki bazi indirimbo yitwa Irina ahubwo bakajya bavuga bati si umuntu wacuranze Irina aracyariho cyangwa ntakiriho impamvu ni kariyo ndirimbo yumvise gusa none ntiwongera kumva n'indi byibura ishaka kuyiherekeza mu muziki rero winjiye mu muziki ryari umuziki navuga yuko na winjiyemo muri za 77 nkiri umunyeshuri yiga muri Cordar noneho basanga orchestre bitaga orchestre Fever y'ishuri ni kintu gicyo gihe na winjiyemo noneho nyinjiramo sanga hari nabandi bari bahari mbamambure muri yo ariko ndi umuntu umuririmbyi ariko nanjye nshaka ko nakoza mu gitariste none no finalement mu kugira amahirwe mbona mbigezeho ariko none impamvu mvuga yuko 77 ariko ninjiye mu muziki niko 77 navuga yuko ariko ishobora kuba narasohoye indirimbo ya mbere mbese narashoboye gucuranga indirimbo ya mbere nyicuranga kandi indirimbo Nacuranga gitari. Indirimbo yawe yamenyekanye cyane ngira ngo ni nkeya wakoze muri studio wa mugani wazisohora ku maradiyo ni Irina. Ni Irina. Wayikoze ryari? Irina nayikoze nko muri 86, 87. Icyo gihe nibwo wayikoze Irina? Nibwo nayikoze. Irina nibwo nayikoze. Noneho ariko ntabwo nari mfite n'izindi. Ariko Irina aba iyo nterura ndajyana no kuri radiyo ngo ba uza gusa n'ubiretse mu muziki cyangwa se wabikoraga byose ubugeni bukarusha ubuhanzi imbaraga mbo byose narabikoraga ariko nkavuga nti mbo nimbyinjiramo kuko urabona ko umuziki nawo ugomba kuwushakira umwanya wawo n'igihe cyawo ndavuga nti se ninjya mu muziki cyane wenda hari bibiri aba bipfa noneho icyo gihe naranabigerageje rwose ndavuga ntoya ni byiza reka nze ninjire muri kintu kimwe imana nifasha ikakomeza ikanshyira amaboko ni n'umuziki nzawukora ariko indirimbo nkaba nari nzifite zanditse na melodi yazo ariko mbishyira mu kabati birabika ndavuga ni reka njye mu bugeni bujyamo ariko indirimbo ziri hariya zibitse zimuri ashive mu minsi ishize uravuga uti reka mbisubiremo rero bya bindi nabitse ntangire mbere kure ntangire mbere kure ndavuga ni reka nze noneho nisuganye neza noneho igitekerezo cyavuye
igitekerezo niko gusa nabonye ndavuga nti ubugeni ubwo nabwinjiyemo kandi ndabona yuko ho nta kibazo ngifite cyo narabyubatse nta kibazo ngifite mu bugeni noneho reka nze no kugira ngo noneho kandi uziko byose uburya ubuhanzi buruzuzanya tu ko byanjye ndabwose biruzuzanya ni nkoze ubugeni ashira no muziki byarushaho kugira imbaraga ni muri ubwo buryo dogo noneho nabitekereje gutyo hari indirimbo yawe nshya yitwa Nyundo niyo herutse gusohora mu minsi ishize mikeya iriya ndirimbo igitekerezo cyayo cyaturutse he wayikoze gute donc kuki ari nawe wahereye usohora zose fite izindi nanisanzwe zifite zazibitse mu kabati ariko rero maze kuvana uzivana mu kabati ndongera ndasubiramo ndongera ndareba ndavuga nubwo ni ngiye kwinjira none mu buhanzi bw'indirimbo ndabanzi y'indirimbo ndongera ndazi binyuza mama so ndareba ndavuga nti indirimbo ndibanze niyi ariko nza gusanga ngomba kubanza nyundo kubera iki rero kunyundo
naravuze nti nyundo reka nze nyiririmbe nkuririmbe nyundo koko naramutse ndavuga nti nyundo ndamutse ntakurimbye nabambaye ingara naba nokuvaga yuko ntago nabanzirikana icyambere nyundo nayo yivukiyemo niho navukiye ubwa kabiri niho nizi ubuzima bwanje bwinshi niho nawe niho mukesha nibyo nzi byose nabivanye ku nyundo nereka none mbanzirize nyundo ibindi bizaza bikurikira ayituye ndayitura tavuga nereka nze ni mbanze nyundo none izindi ariko fite n'izindi ndirimbo nziza ni muzumva ntaga n'injyana za ziki gihe ni muri zanjyana zacu za kera ariko ugize izasohokera none ukumvise nyundo umvise ari ndirimbo kanese nza kukureba yes ubwo rero izindi nazo zizaza zirushaho na good nyundo birumvikana message irimo no gutaka imisozi ya nyundo nuko nyundo iteye nsimbukira ubwo kuri wayanditse rya ririya ndirimbo nyundo na yanditse nko muri za 80 na muri za 85 ubwo rutangiye nibwo ruri kunurirwa nibi iyo myaka hagati 84 kugera muri 89 hagati n'imyaka 5 je rero nakize imbaraga nyinshi mu guhimba umuziki mu guhimba indirimbo z'umuziki kugira ngo andikire andirimbo inspiration yari turutse nyondo hari haba bari bamaze kuguha akazi byari bigenze bite kugira ngo ugire wumve unuriwe n'ubwiza bwa nyondo nyondo nayibayemo kuko nta n'ahandi hano nari nzi burya kigali se kugira ngo nari nyizi kigali nayizaga muri imwe na rimwe ahisaga murabona nigishaga kunyundo niho nari ntuye kigali nahazaga nje gusura nk'abantu cyangwa ari ikindi kintu cyangwa ngo kinzanye ariko nyundo yuko nari nyizi ku buryo buhagije kandi ariyo yandeze niyo mpamvu yatumye nyiririmba ugize gukina indirimbo nyundo ugiye kuyikora muri studio rero ujya kureba JP yaje mate ko hari aba producer benshi kandi rero n'ikindi nabwo bitewe no ko arwo naninjiye mu muziki bitewe nuko ari nibwo naninjiye mu muziki nta n'ibintu by'abanyamuziki nari nzi rwose ariko kumva amaririmbo gutya kuri radio kumva ngo abastari mu muziki b'abana batoya nk'abariya nkajya mbumvira kuri radio mbareba ku mavideo ariko abantu ba producer ntabwo nari nzi noneho sinzi ukuntu nashatse gukora indirimbo yitwa Rwanda Mon Pays noneho ndavuga nti iyi ndirimbo ingomba kuyikorera nubwo ntange mbese kugira ngo mbaze nese ndebe nza guhura n'umuntu witwa Akizimana Themistocle yari umunyamakuru hanari kuri televiziyo nyuma ajya kuba umunyamakuru wa Reuters aho nageze aho aravuga ati zira ndirimbo zawe nka nyundo nako nk'indirimbo yitwa Rwanda Mon Pays reka ndebe ko twayikora amashusho tuyikora amashusho ariko mu buryo gucuranga ntabwo yarifashe ntabwo yarifashe mu buryo bwa studio muri studio nayifashemo yindi nani yahariya mu cyafi bayifashe nabi kuva muri rusaku rw'ijana ariko bitewe no kuba urabona ni za studio za zizandagaswi ziba zitagezweho none ukumva dafashe neza dushaka gukoresha iyo ndirimbo dusanga atari none Themistocle niko yambwiraga ati reka turebe ukuntu twashakisha ukuntu twakongera kuyifata noneho Themistocle arambwira ati hari umu producer nzi w'umuhanga witwa JP JP sinari muzi nanjyanye naba mbese rwose nuko ubyezaho turaboneje no kwa JP ajyayo baravugana bamaze kuvugana akarimbo kagenda gashyiramo kandi yari indirimbo icuranze kuri gitari gusa nta n'ingoma ntaki ni kuri gitari honyine ariko numva iyi ndirimbo igiyemo neza kandi mbona afite n'ibyuma bigezweho ndavuga nti se uyu muntu kubera iki ntazamukomeza aha ntabwo nindashubijwe ahubwo ngize n'amahirwe niwe uri kugukorera indirimbo zawe zose ubu JP nurwo umva nta n'undi muntu wankorera JP nta wundi muntu wankorera kuko afitemo ubuhanga bwinshi cyane kuko buriya iyo mfashe gitari nkajya gucanga muri studio mfata gitari na mikoro ahangaha ishyiramo gitari na mikoro bigenda n'ijwi bigira muri mwe icyo gusa anyunganira ni kuri biti y'indirimbo noneho asigaye nkacuranga kuko mba nashyize kasike mu matwi kugira ngo ntaza guteshuka na biti yampaye ariko nyishyiramo gutyo yamara kwishyiramo ko nguko akambwira ati mbo ibisigaye naranjoma zanjye ibisigaye noneho nzaba nguhamagara uze uzwe asigaye amandi ma instrument yose kagenda ashyiramo we akazamu umwanya kugira ngo nzaze numve ariko nasanze JP yari umuhanga pe
usibye nyundo umaze kuri coding indirimbo zinge cyase harangiye zingahere indirimbo zirangiye fite zirangiye zikozwe rwose mu buryo bwa audio kwa JP n'indirimbo nk'umunani zikozwe neza zikozwe neza gusa sigaje kugira ngo nazo nzazumvisha abanyarwanda kandi indirimbo nziza zikoze neza vraiment indirimbo mubwiye ko zikoze neza nziza pe kuko hari indirimbo imwe yitwa Ange nayijyanye kuri ntuza kuri Radio 10 kugira ngo bise naho mbese ari ese kugira ngo ndebe ikintu abantu bazayifata ariko baravuze bati indirimbo zose niba icicuranze zawe zicuranze nkuko wacuranze Ange ti vraiment ti c'est très bien ndashaka kumenya imyaka 63 ntago ari mikeya tageti cyangwa se intumbero yawe mu muziki ubu ni iyihe rero bo intumbero yaje mu muziki njyewe nayo nicyo nayo nabikoreye cyane cyane naravuze nti ibihangano ndabifite by'umuziki bo n'ikindi cyo ngiye gukora ni ikihe ikintu cyo ngiye gukora reka izi ndirimbo ngomba kuzishyira hanze nazishyira hanze byibura urumva ko igihe nazihimbiye n'izindirimbo zo muri 85 86 86 mbo ubwo urukumva yuko ndamutse mpfuye izi ndirimbo zitagiye hanze byambabaza cyane ntabwo byamaze kubona napfuye ariko nabangiye nabi nabangiye nabi koko narazihimbye ndangije ndazibikaga ntawe ntacyo zigeze zimarira abantu byibura ngo kuko n'indirimbo nyinshi izo twacurangaga akenshi mu gihe cyacu cya kera wumvaga bari habaga harimo na message ubwo urukumva ariko n'izo message byibura nkavuga nti n'izi message zagira icyo zizafasha no ku bantu hanyuma album ya mbere uzayita gute ko numva album yujuje album iruzuye ibo izo narayibonye naravuze nagise renaissance kuvuka bwa kabiri Cyane iri nawe nuzi no kuba
mbwira Irina inspiration yavuye Irina yari yakwanze inspiration yavuye ko yavuye aho ko nabanaga na Irina Irina ari umukunzi wawe ari umukunzi wanje abaragiye abaragiye agenda atagutegura Inacyo cyatumye buri anyishyira kuri radio numujinya warugize warugize agahinduka muri studio nagize umujinya ajya muri studio mwari mwapfuye iki seri oya nta n'icyo n'icyo twapfuye gusa niko byagezwe nkamubura eh mwari mwaramenyanye rya Rerina muri za 100 gahera nane na gatandatu na karindwi gutyo uryo bishye niwe muri yo periode nahimbiye miyo ndirimbo amaze kumva indirimbo se byuze yaragushatse aravuga ati warambuze bo ashkwiye no bo no warahebye byageze turabonana tubonana nyuma ariko urumva ko icyo gihe we nari nti irubavu ni nacyo kiri cyanabiteye ahubwo hanini nari nti irubavu atuye ibutare eh rukuba iyo distance yari irimo nyine niye hese rimwe nuko eh mwahurimwe eh atuye ibutare utuye irubavu kuko rero aje aherekeje umukobwa rugiye waruje kwashyingirwa eh muramenyanye aza kugenda Burundi uwo musore waruje kurongora naho ngo twamenyanire muri iyo periode aza kugenda Burundi twaramenyanye duhana adresses twandikirana ku telefone ntazari zihari kugeza aho tuza kuburana ikigo cyo ikigo cy'ishuri nayo nyamusanga nagiye ndamubura yigaga ahubwo yari umunyeri mwari mu kazi iyo mwari mu kazi hehe ibutari ukavuye igisenyi ukajya ibutari nka gibutari ugushaka irinda nzo kongera ukunda se icyo gihe se gutega byabaga byoroshye ku buryo utega ukava kumbaho byayo ni ko gutera gutega byabaga amataxi yarahari amataxi yarahari rwose nka gibutari nkaza ba imodo taxi kageza ari kugita kiyoni nakundanye igihe kingana gute ni ntaje kirekire ni nka mezi atanu uza kumubura nyuma yaho waje gushaka undi ibyo twanira mu buzi rwose ndavugana noneho ubwo nk'abantu ngiye kuvugana nawe kubona nawe nta kindi buriya nanone ntabwo naviramo guse kugira ngo birangire reka nze shyireho indirimbo kuri radio byari byose azajya yumva message bishyiraho nyuma mubonanye rero ati iki nyuma twabonanye hashize igihe kingana iki ko hari 1987 na gatandatu na karindwi tukongera tukabonana muri 2014 ni 2015 Irina n'ubu aracyari hari arabizi ko ari we wayiririmbye arabizi yakubwiye ngo ikire ngo yarayumvaga ahubwo agarusha kugira agahinda cyane ntaze kukureba ntaze ngo urumva ntabwo nawe yaraperereje amakuru yanjye urabona ko abaye muri periode muri icyo gihe yararongowe nanjye nyine mirayi ngaho mbyibagiwe we bo nanjye ndi Maria ariko ntaza amakuru ye n'abataza yanjye nyuma yaho haza gukurikiraho ziranze ibintu babiriya ibintu bya jenoside yakorewe abatutsi noneho uri kuva ko icyo gihe kuvuga ngo umuntu nyuma yaho umuntu yashobora kongera kubona undi muntu byari nk'igitangaza ubwo kuri we yumvaga ntakiriho bibiri kangahe nibwo mwahuye 2015 ejo bundi muhurira he hano i Kigali nzira mugenda cyane nk'ahandi umuntu wakora ibishoboka kandi byose wumvaga indirimbo akayikunda yeza aza kushakisha turabonana aza kumbwira iby'indirimbo aravuga ati indirimbo ngize amahirwe ndakubonye ati nagira ngo umbwire amateka yayo neza ndayimutekereza umuntu nawe yavukaga igutari ati wenda nshobora ngiye kuba nagira ku buryo namushakisha nkamubona we rero yagiye yihiye misiyo tu igihe namuhaye ntuzaza indise zose aramushakisha mubona amubonye ati nangwe no tujyana ati nabonye nimero za telefoni ze ati ngawe muvugishe muve niba atariwe tuba turavuganye musubira mu byake turavuganye noneho ubwo rukigiye hano naramwumvise numva ndatangaye nawe aratangara icyo twakoze gusa twahanye gahunda kugira ngo tubonane kuko yari afite amatsiko kumbona na kane nyine nayifite amatsiko ko ariko imyaka ingahe reba kuva muri 84 urukumva ko ntago uko aherukaga uwo muntu ubusha ufite n'amatsiko kugira ngo urebe ko uko wamuherukaga ariko akimeze wasanze ariko akimeze urukumva rwabyumva imyaka 33 ni myinshi yaje i Kigali se cyangwa agiye i Butare binaha i Kigali niho yashatse niho atuye ni akazi kacu nawe ko kuzamushaka akatuganirizaho akatazabemerera simbizi kaba yabemerera ntabwo yabemerera rwose ndakubwiza ukuri ko ni umudamu ukuze
urumva muri cyo gihe urashumva nawe yashize imyaka ingana gutyo ubu no mudamu kuze rwose afite nabana bakuru arashyingiye ubu ngo muraganira bisanzwe n'inshuti eto n'inshuti vraiment ntago yagize agahinda kubonye avuga ati nawe guhemukiye mbabarira oya akantu karaza kuko utatekereza neza wakomeje kwishyiramo ko umuntu atakiriho ariko urukumva ko twasubiye mu byacu turongera tubisubiramo ukumva nyine buri wese ari kugira emosiyo nyinshi cyane yama rero ubanza hari menshi hagati ye nawe oya twarisekera gahubwo gusa cyane nari muri hehe ko mfite amatsiko yo kumenya ngo mwari ni muri hoteli twagiye duhura muri hoteli aba ariho tujya kuganirira nkibutsa bya bihe muraganira turaganira ndabwo ujye uteganya ibitaramo ibitaramo bo hari gihe wenda bizashoboka ko mbikora byose bizaza dependre avec le temps uburyo abantu bazazakira hari ukuntu bazazumva bakazabazikunda cyane bakazansaba n'ibitaramo.